yazanye mu ijambo ryayo. Yesu nahimbazwe. Se murumva kuva ku wa mbere kugeza uyu munsi hari ikintu murimo kumva? Ego. Yesu nashimwe. Haleluya. Amina, haleluya. Turacyakomeza gucukumbura muri cya cyanditswe cyacu. Ntabwo turakivamo, nta nubwo turagera kure. Wenda biranashoboka ko bazankurikira aribo bazakomerezaho. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Ese koko turifuza kwambara intwaro zose z'Imana? Yego. Turabyifuza. Dukeneye kwambara intwaro zose z'Imana. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Uwo murongo cyane Pawulo ni wo yawushimangiyeho. Murongo wa 11. Yesu nashimwe cyane. Aravuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Twagiye tubivugaho mu magambo menshi. Mu byanditswe byinshi. Bibiliya iravuga ngo muri Timoteyo wa kabiri ibice bitatu murongo wa 16 aratubwira ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi ngo bigire umumaro wo kwigisha umuntu. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Twagiye tubona ibyanditswe byuzuzanya n'ibya Pawulo kandi bitanditswe na Pawulo ariko byanditswe n'abandi bakozi b'Imana nka Pawulo ariko kuko bose bahumekewemo n'umwuka umwe. Yesu nashimwe. Haleluya. Bakagenda bavuga ibintu byuzuzanya. Yesu nashimwe cyane. Amen. Uyu munsi turashaka gushimangira ku ijambo kwambara. Mani himbazwe cyane. Ese ijambo kwambara riza habanje gukora iki? Riza habanje kubaho kugira gute? Yesu nashimwe. Riza habanje kubaho kwiyambura. Ubu hari umuntu waje hano yambaye umwenda yararanye? Hari waje wambaye? Yesu nashimwe cyane. Tureke wenda nuwo urarana. Yesu nashimwe. Birashoboka ko hari undi wabyutse ugakuramo uwo urarana, warangiza ukambara undi, ariko wajya kwitegura kuza ku rusengero nabwo ukiyambura wa wundi, warangiza ukambara na none undi. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Yake cyane. Ijambo kwambara nuko habayeho kubanza irindi rivuga ngo iyambure. Imana ishimwe cyane. Turashaka gushimangira turebe umuntu yambara habanje kwiyamburwa iki. Amen. Haleluya. Soma Efeso. Niho tubanjirije turi bubone n'abandi bahumekewemo umwuka umwe n'uwa Pawulo nabo babivuga kimwe, ariko Pawulo abwira Efeso mbere yuko bambara babanze bagire bate biyambure. Kane 25. Nuko mwiyambure ibinyoma. Havuze ngo iki Beneda? Pawulo abwira aba Banyefeso, ariko uyu munsi arabwira abahano. Arabwira mwebwe nanjye. Ntabwo turimo tubwira Abanyefeso. Yesu nashimwe cyane. Turimo turibwira njyewe nawe. Haleluya. Haratubwiye ngo nuko mugira gute? Mwiyambure ibinyoma. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Amina, haleluya. Mwiyambure iki? Ibinyoma. Umuntu wese avugane ukuri na mugenzi we. Ngo umuntu wese agire gute? Ngo umuntu wese avugane ukuri na mugenzi we. Kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Ngo kubera ko turi iki? Turi ingingo zimwe. Uru rugingo rwanje, nanjye ndi urugingo rwawe. Twese twahuriza hamwe tukaba ingingo za Kristo. Ntitwabyumvishijeho ibyo? Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Amina, haleluya.
haratubwiye ngo twiyambure iki twiyambure ibinyoma ngo umuntu avugane ukuri na mugenzi we ngo kubera ko turi ingingo za bagenzi bacu ese ukeneye kwambara kandi ucyambaye ibinyoma Yesu nashimwe cyane haleluya hari umuntu waje agerekeranyije imyenda hano yabanje kuramo arongera arambara mani himbazwe Yesu nashimwe cyane ngo tuvugane ukuri na bagenzi bacu kuko turi urugingo rumwe haleluya amina haleluya urumwana uri hano uri wanyu warangiza ukabeshya mama wawe ukamubwira ngo ngiye mu mugi warangiza ukarengera ikabuga imana ihimbazwe cyane ntabwo bamubwiye ukuri ese urakenera kwambara ucyambaye ibinyoma Yesu nashimye biratubwiye ngo twiyambure iki twiyambure ibinyoma tuvugane ukuri na bagenzi bacu kuko turi urugingo rumwe ukuri ni kuba ukuri ariko nari nakubwira ngo ukuri ni kubura muri wowe ntuzategereze kwambara za ntwaro Yesu nahimbazwe haleluya amina haleluya Yesu nashimwe cyane komereza mu Bakolosayi 3:8 ariko none mwiyambure ibi byose ngo ariko none iki tubanje kumva ko tugomba kwiyambura iki ikinyoma mu Kristo ukicaye hano ugifata umwanya ukaza mu materaniro kwa kangahe kwa gatatu kwa gatanu ukaza ku cyumweru kwigaburuka ajyaho ndetse ibintu byose ariko ucyambaye ikinyoma ndagira ngo nkubwize ukuri ngo abandi bazambara intwaro zose z'Imana ariko ntazo uzambara uko niko kuri ntabwo ari iterabwoba Yesu nashimwe cyane iyi ijambo ryavuze riba ryavuze kugira ngo wambare ni kugomba kwiyambura Yesu nashimwe haleluya hari haratubwiye ngo nuko noneho mwiyambure ibi byose bagiye kutubwira urutonde umujinya n'uburakari ngo ngwiki ngo twiyambure iki beneda twiyambure umujinya twiyambure n'uburakari Imana ihimbazwe cyane ni kangahe warakariye mwene so agukoreye akantu kamwe gusa kandi mu by'ukuri ushize mu nyurabwenge kadashobora kuba kamuhambiriza ngo kamuhindure kubimbohe yo mu mutima wa Yesu nashimwe cyane haleluya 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 ukamugirira umujinya ukamugirira uburakari ukamufunga mu mutima wawe ukamuhindurira kuba imbohe muri wowe wakwicara kurya mugasangira kandi adahari ariko ari muri wowe kubera umujinya n'uburakari watega imodoka nawe ukamutegera ntari muri wowe se yarimo Yesu nahimbazwe cyane haleluya haleluya wafata icyayi kunywa mukanwana kuko mwibuka buri munsi wamufunze muri gereza y'umutima wawe harya uzambara intwaro z'Imana zose arimo uzambarira kuri uwo mujinya umujinya ujyana n'ubugome mwiyambura iki mwiyambura ubujinya mwiyambura n'uburakari mani himbazwe cya haleluya bahori yombahe waboheye mu mutima wawe ibahori sohoke ibabarire na ubwawe wibabarire kugira ngo ubashe gukira ubundi wakira imyambaro Yesu nashimwe haleluya amina haleluya haleluya Bibiri itubwira ngo iki Bibiliya bizi neza ndetse biri no mu Efeso birabizi neza ko kamera y'umuntu igira akara nibyo
irabizi neza ko kamera y'umuntu igirakara ariko ikihangangiriza ikavuga ngo nurakara izuba ntirikarenge ukirakaye. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Nigomwa no gutukana ngo ni iki? Nigomwa ngo no gutukana. Utukanye kanga kandi uri umukirisitu uri umurokore pe ujya no kwigaburo ryera. Yesu nahimbazwe. Ariko ibyo byose jambo ry'Imana riratubwira ngo abari byo twiyambura kugira ngo dukunde twambare byemere. Kandi nihakagire amagambo ateye isoni aturuka mu kanwa kanyu. Ngo nihakagire iki ba Kristo? Ngo nihakagire amagambo ateye isoni agira gute aturuka mu kanwa kacu. Yesu nashimwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Uwo murongo wawe ushoje se? Nuwa cyenda maze gusoma. Oya, uwa munane. Nuwa munane. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Ngo nihakagira amagambo agize gute ateye isoni aturuka mu kanwa kacu. Yesu nashimwe cyane. Ariko wakomeje wumva ijambo mwiya urarikurikirana urabyuza uraritekereza. Yesu nashimwe cyane. Pawulo avuze kwiyambura, arakomeje abwira n'Abatesalonika ati mwiyambure. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Na Yakobo agira gute? Na Yakobo yungamo igice cya mbere umurongo wa 21. Na Yakobo yungamo avuga ku byo dukwiye kwiyambura kugira ngo tubashe kwambara. Ubwo bimeze bityo mwiyambura imyanda yose. Yakobo aravuze ngo ubwo bimeze bityo ba Kristo ngo twiyambure iki? Imyanda yose. Yesu nahimbazwe. Twiyambura iki? Imyanda yose. Twiyambura iki? Ibidatunganye byose. Yesu nahimbazwe cyane. Twiyambure ibidahesha Imana yacu icyubahiro. Yesu nashimwe. Haleluya. Twiyambure ibijya bituma izina ry'Imana ritukwa ku bwacu. Mani habwe icyubahiro. Haleluya. Twiyambura ibyo byose kugira ngo tubashe kugira gute kwambara. Twiyambure imyanda yose n'ububi busaze. Ngo twiyambure imyanda yose n'ububi busaze. Mwakirana ubugwa neza ijambo ryatewe muri mwe ribasha gukiza ubugingo bwanyu. Ngo ni mwakirana iki? Mwakirane ubugwaneza ijambo riterwa muri mwe ribasha gukiza ubugingo bwanyu. Uryakira wiyambuye. Imana ihimbazwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Petero we yungamo nawe avuga ngo iki? Se mwakurikiranye ijambo kwiyambura kandi ritubwira nibyo twiyambura. Petero wa mbere ibice bibiri murongo wa mbere. Nuko mwiyambure igomwa ryose n'uburiganya bwose. Mwiyambure igomwa ryose n'uburiganya bwose. N'uburyarya n'ishyari no gusebanya kose. Ngo n'uburyarya, ngo n'ishyari, ngo no gusebanya kose. Ngo ibyo byose tugire gute? Tubyiyambure. Ntabwo uzambarira ku buryarya. Ntabwo uteze kwambara za ntwaro zose z'Imana ufite uburyarya muri wowe. Ntibishoboka. Ntabwo uzazambarira ku ishyari. Ntabwo uzazambarira ku igomwa. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Kugira ngo wambare za ntwaro zose Pawulo avuga nuko uzabanza ukiyambura ibyo byose. Yesu nashimwe cyane. Nukuziyambura ishyari. Nukuziyambura igomwa. Yesu nashimwe. Haleluya. Nukuziyambura gusebanya. Imana yacu nihimbazwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Haleluya.
Esibyo byose tujya twambara bijya biturukaye. Bivahe. Imana ishimwe. Hallelujah. Nta handi biva. Nta handi biva mu bo tubana. Yesu nashimwe. Biva mu bo dushudika. Imana yacu nihimbazwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Nushudika umunyameshi. Nta kabuza uzaba umunyameshi. Yesu nashimwe cyane. Hallelujah. Nushudika umunyeshyari. Nubundi nawe uzasoza uri umunyeshyari. Yesu nashimwe. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Nushudika umuntu usebanya. Nta kizakubuza gusebanya. Yesu nashimwe. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Muzi inkuru z'umugore witwa Ezebeli Nahabu. Izo nkuru murazizi. Yesu nashimwe cyane. Hallelujah. Ahabu ngo akenera uruzabibu rw'umuntu w'umukene cyane. Yari ayoboye mu gihugu cye witwa Naboti. Yesu nashimwe cyane. Hallelujah. Ngo ararwifuza. Urumva ishyari. Umunyashyari yifuza n'ibyo aboroheje kugira ngo abyongere ku bye kandi ntacyo abuze. Yesu nahimbazwe. Hallelujah. Hallelujah. Uyu mugabo Ahabu warangije ashakisha uburyo ari burubane, umugabo aramurahira aramubwira ati biragatsindwa n'Uwiteka kuguha gakondo ya basogokuruza. Sinshobora. Imana ihimbazwe cyane. Hallelujah. Hallelujah. Arangije ngo atahababaye, umugore amurebye mu maso aramubwira ati ni iki kikubabaje. Uyu mugore yarashoboye kuba yacubye umutima w'umugabo we akamubwira ati ariko mugabo mwiza, ntabwo ubizi ko igihugu cyose ari icyawe. Aho washaka hose ntiwahashyira uruzabibu. Kuki ukeneye uruzabibu rwa Naboti? Rwihorere. Ariko ntiyagize uwo mutima na. Arangije aramubwira tumva rya umwe wishimye, njyawe ni njyewe ugiye kuguhesha uruzabibu rwa Naboti w'i Yezerēli. Umugabo ngo aryama yerekeye ivuru, umugore aramwinginga aramubwira ati ngiye kuruguhesha. Uraba uburiganya. Bibiliya tubwiye ngo twiyambure uburiganya. Imana ihimbazwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Ezebeli akora uburiganya. Arangije ngo afata amasengesho y'iminsi itatu. Ntabwo abasenga bose ariko baba bashaka Imana. Yesu nashimwe. Ngo ahamagarira abantu gusenga amasengesho y'iminsi itatu. Bayitirira Imana. Ariko nubwo bayitiriye Imana, ngo bayashakiramo abagabo b'ibigoryi. Ngo bazashinja Naboti ko yatutse Imana agatuka n'umwana. Utekereza ubwo buriganya. Barangije ngo bajye imbere ya Naboti baramushinja. Bamaze kumushinja nyine, bigenda bite ngo bamukurubanira hanze, bamuterera amabuye inyuma y'umurwa. Ezebeli nako Naboti arapfa. Barangije bahama batuma kuri Ezebeli, baramubwira bati bya Naboti wizerera byarangiye. Aragenda abwira umugabo we ati byuka yewe, byuka uruzabibu naruguhesheje. Ese hari ibyo ubona mu buriganya? Ese uzabyambariraho? Yesu nashimwe. Uzambariraho za ntwaro. Ndashaka kukubwira cyane iyo nkuru nyizamuye, shaka kukubwira ngo abo bana nabo bagusiga iki. Uyu mugore Ezebeli yicishije Naboti aza gushudikwa n'umugore witwa Atariya. Atariya aba inshuti yo kwa Ahabu na Ezebeli. Uzi ibyo Atariya yakoze? We yatsembye abana be. Yagize gute? Yatsembye abana be kubwo gukenera ubwami. Yica abana be bose. Yesu nahimbazwe. Arabatsemba. Uzashudika umwicanyi uzicana. Uzashudika umunyeshyari uzagira ishyari rirenze. Yesu nashimwe.
uyu mugore ngo yirimburira abana ariko umukobwa we ngo amucamura ihumye arahakana kamwe kamusaza aragenda arakarera ahantu kamaze kugira imyaka ngira ngo ntiyaranagejeje n'icumi bajya kumwimika nibwo bamwimitse atariya nawe baramwica Yesu nashimwe akoresheje uburiganya kugira ngo abone ingoma atsemba urubyaro rwe Yesu nashimwe twiyambura iki uburiganya Imana ihimbazwe cyane abushudika abo tugendana nabo tumenye abo tugendana nabo berizihe muto bafite uwuhe mwuka n'umwuka w'Imana ejo nababwiye ku ijambo ryo kugira amakenga kuba amaso ni ukugira amakenga amen haleluya Yesu nashime cyane nibihe wumva ibyo wibandaho kumva uzasa nabyo byanze bikunze Yesu nashimwe cyane haleluya ibyo wibandaho kumva uzasa nabyo nukenera kumva imana ugakenera kumva ijambo ry'imana ukarisonzera uzasa n'imana ariko nukenera kumva isi nayo uzasa nayo ubwo mubana dufite urubyiruko rwitwara ukuntu rwigenza ukuntu rwifata ukuntu ni ukubera iki nkoranyambaga mbuga nkoranyambaga rwose zirabashyira ku muro ubu mwabasore ndabizi ntimuri bunyumve neza ariko mubyumve ikise ubu wabatungura agahamagara nk'amatelefoni yanyu akumva nk'amasone yita akumva indirimbo mwashize twakwibaza niba dutunze abapagani mu rusengero cyangwa abakristo ugasanga umuntu n'umucuranzi hari n'umuririmbyi hari n'umukristo hano ariko muri telefoni harimo nyonga igare ndakubaza nyonga igare irakungura iki mu by'umwuka nyonga igare izatuma wambara intwaro z'Imana uzazambara uzambara za satani uzajyana na nyonga igare nyine ugira ngo biriya ziriya ndirimbo zifite umwuka uziherekeza nkuko abantu baririmba indirimbo z'Imana hano bakaramya umuntu akuzura umwuka wera umuntu akambara imbaraga umuntu akuzura ubuntu bw'Imana umuntu akumva umutima uguwe neza umuntu akumva umutima urabahotse niko na ziriya ndirimbo ziherekezwa n'umwuka wa satani uzayiririmba kabiri kubwire nyonga katamanuka uzajya gukata ikise uzajya gukata muraseka muraseka muragira ngo biranejeje muraseka twebwaho kugira ngo tubahane muvayo reka tubahane mutarajyayo niba dufite ubwo buntu bwo kuba mutarajyayo ariko niba mwaranagiyeyo nimugarukiraho nimugire gute nimugarukiraho ziriya ndirimbo uko abaririmbyi bafata umwanya bakajya mu masengesho gusengera indirimbo zabo kugira ngo zigire amavuta kugira ngo zigire imbaraga nabariya nabo niko bajya gushaka imbaraga kwa satani kugira ngo indirimbo zabo zihitinge niyo waba utumva ijambo kikadunduka dunda Yesu nashimwe. Haleluya. Haleluya. Bashyiramo ngo ni iki? Hari umukobwa ujya untera agahinda kandi nkajya ndeba bamwe bazireba nkababara. Ujya uririmba ngo niba umusaza wagize ate? Niba ajya aririmba ngo umusaza we ngo nibamumurekere ngo aramunyuze. Birababaza. Birababaza.
birababaza mutumva tubivuga gutya birababaza kubona abana bacu bishyira mu mwobo tubibona tubibona biteye agahinda Satani akakwima amaso yo kugira ngo n'amatwi yo kugira ngo nibura wite no ku ndirimbo z'Imana aho uri bukure n'ijambo ryakiza ubugingo bwawe wapi utekereza ko ibi ngibi abantu bakaraza imisatsi muyikaraze kuko abanyarwanda bakaraga muyikaraze kuko abanyarwanda bakaraga Yesu nashimye Pawulo akoresha urugero rw'umusirikare ukuntu yambara ariko njya nkunda abasirikare iyo ntaza gusaza nari kukijyamo kuko no mu mwuka wanjye niyumvamo ko ndi ingabo niyumvamo ko ndi umusirikare kandi Pawulo yabivuze neza aravuga ngo turi mwisi dufashe igihe mu ntambara Yesu nahimbazwe. Hallelujah. Amina, hallelujah. Hallelujah. Niyo hagira upapfaniramo ntabwo agaragara. Ntabwo urigera ubona umusirikare wateye pocket igeza. Wamukurahe. Wamukurahe. Agenda atagataga nkaho ateretse ibuye munsi. Wamukurahe. Nuhe musirikare wasanga yafashe imisatsi yayikaraze imeze nk'iy'umusazi uvuye muri puberi. Wamukurahe. Yesu nashimye. Haleluya. Bafite ubutware bakorera burabatoza bubashyira ku murongo bubasaba gusa n'ubwo butware bakorera. Utagendeye ku ndangagaciro zabo acaho mumenyerera indangagaciro z'ijuru cyakora ijuru ryo ntirizagucishaho muri Matayo haratubwira ngo iki Yesu aca umugani aravuga ngo umubibye yarabibye ngo umubi nawe aragenda agira ati na warabiba ngo baraza baramubwira batariko twabonye amasaka yazamutse ariko harimo ibindi bidasobanutse bisa n'urukungu Arabwa ati rero umva ntimugerageze kurandura kuko mushobora kurandurira mishaka kuko byose birasa. Byose birasa ntabwo wasobanukirwa ishaka n'urukungu byose birimo gusa ariko ikiruta ni mubireke bikurane. Ni mubireke bikurane mu gihe cy'isarura bizasobanuka. Urukungu ruzajya harwa amasaka hurwa hunikwe hanyuma ruri ya rucanweho umuriro birababaje ko waba uri hano uri nibikurane birababaje ko waburaha uri nibikurane muririmbye igeza aririmba twajyaga turirimba indirimbo nibari za mungu mwema nkazumva cyane aririmba ngo nabana raruhiki koko urya munsi nabonye Yesu nabana raruhiki indirimbo naririmbye nabana raruhiki amajoro naraye nabana raruhiki imisozi nazamutse nabana raruhiki yamasengesho nasenze nabana raruhiki nabana raruhiki koko urya munsi nabonye Yesu nabana raruhiki waba wararuhiye iki isake ndigera wuhanya uza mu rusengero ucyambaye bya bindi ucyambaye bya bindi kandi udakeneye no kubyiyambura udakeneye no kubyiyambura udatewa agahinda n'ishavu nibigutwaza igitugu Yesu nashimye waba wararuhiye iki mureke twiyambure bene data mureke tugire dute twiyambure
Imana yacu nihimbazwe. Hallelujah. Iyambura iyo mitekerereze ipfuye. Yesu nashimwe. Hallelujah. Hallelujah. Iyambura iyo mitekerereze idafita hikugeza. Ninde kibi ndaba niteranyije nabo. None se bazanyumva bati baramaze. Uzahagarara imbere y'intebe y'imanza ya Kristo uhabwa ibyo wakoze ukiri mu mubiri cyangwa ukiri mu mubiri byaba byiza cyangwa bibi wowe ubwawe uzacirwa urubanza ntabwo uzavuga ngumva Karangwa niwe wanshutse reka ntabwo uzabukibyireguza bene data nimureke tuve mu mikino Nimureka tuva mu mikino y'abantu bivugisha ngo ibyo Yesu giye babivugiye ngo nubu tazaba nka wa muserebanya wibajije ngo niko bisanzwe bacanye mu nzu y'ibyatsi ikabona birahise barajimije imyotsi iracumbye birahise hanyuma umunsi umwe inzira afatwa nzifashwe muserebanya uti niko bisanzwe nubundi imyuka imyotsi hani gicumba niko bisanzwe ituma umuserebanya uhira muri kakazo niko bisanzwe itazatuma rukuzuriraho aya magambo baje nk'umuburo wo kukuburira abaje nko kuburira kandi ndagira ngo mbabwire ngo iki nicyo gihe cyo kweza umugeni iki nicyo gihe cyo kweza umugeni mu byamera cyangwa mu byange umugeni arimo arezwa Kristaraza. Kristaraza. Uwezwa ni yezwe. Uwandura na wakomeze yandure. Ariko muraburirwa. Yesu nashimwe. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Nimuhitemo. Imana ihimbazwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Hallelujah. Hallelujah. Kandagira ngo mbabwire nimwiyambure. Nimwiyambure mwambara intwaro zose z'Imana. Niyo hazahagurukira ibibarwanya, Imana izabarengera. Niyo hazahaguruka ibibarwanya bibaziza imyanzuro mwafashe, Imana izagira gute? Imana izabarengera. Imana izabarwanirira. Imana izahagararana na Hallelujah. Hallelujah. Uburiganya burahari bukeneye kugukura mu byo wizeye. Bukeneye kuba bwatukisha izina ry'Imana yawe. Ariko nuhagarara. Imana izihesha icyubahiro. Mugabo Daniel ajya nezeza cyane. Daniel bamujyana ari umunyagano. Inkuru ya Daniel sinjya nyirambirwa iranandyohera cyane. Bamujyana ari umunyagano na bagenzi be. Ariko igitekerezo kiva muri Daniel. Aravuga ngo nubwo turi abanyagano muri iki gihugu akaba atari icyacu nyamara badukunze tukabatonaho bakadushyira n'ibwami bakemera ko turya ibyo kurya by'ibwami tukanywa na vino y'ibwami ariko ntabwo tuziyandurisha ibyo kurya by'ibwami na vino y'umwami urabitekereza bishyire mu nyurabwenge yawe bari abasore beza bibiri tubwira ngo bari abasore beza buburanga kandi bubwenge kuraho ibyo wishuka nguri mwiza Yesu nashimwe cyane haleluya amina haleluya haleluya Yesu nahimbazwe ariko ngo bagambirira mu mitima yabo kuko bari bazi iki bari bazi ko ibijya kubagirwa umwami abayabanje kubimurikira ibigirwa mana bye izo nyama zaterekejwe ibigirwa mana by'ubwami Zavino yazinywaga yabanje kugaburira ibigirwamana bye. Abana babitera imboni baravuga batumva. Ntabwo bishoboka. Ntabwo turi bwiyandurishe ibiryo by'ubwami. Urumva? Ariko wowe usohoka naho n'abasore bagenzi bawe gusa. Barangiza bapfundura skoro bapfundura petit meeting n'ibindi byose. Kavuga ngo mbayimuka. Reka ntabwo nakwisuzuguza ni mugapfundure ukagasoma utitaye ko uri umukristo
ujya gusenga ariko aba bana bari ibwami ntibitaye kuvuga ngo mva turane abanyagano wenda nitubyanga biratugiraho ingaruka oya baravuga bati mva ntabwo tubyiyandurisha Yesu nashimwe haleluya babwira uwari ubashinzwe baramubwira bati mva twebwe twihera ibishyimbo iminsi 10 gusa iminsi 10 uduhe namazi utekereza ibishyimbo Imana ihagararana n'umuntu ugambiriye kwihesha icyubahiro Imani biruhande rwe iminsi 10 ishize ngo babasohoye gutya ngo basanga mu maso habo ngo harashishe harasa neza kurenza babandi bari inyama banyweye na vino umwami ngo arangije abahitamo abagira ibyegera bye abaho ubutware barategeka Yesu nashimwe cyane ntibyarangira abanyegomwa n'abanyeshari bakugendaho ariko iyo wiyambuye ukambara izindi ntwaro imana irakurengera imana nayo ikugendaho imana nayo iba mu ruhande rwa Yesu nashimwe babona ntacyo bigize gute bimaze barangije ngo baricara inteko yabo bari abatware baragiye babagabe babagaba impande zose ariko ngo Daniel niwe wari umutware w'intebe yarakomeye barangije bacura imigambi ubwabo Daniel atanahari bandika urwandiko rw'uburiganya n'uburyarya n'ishari n'ubugome bararwandika barushira umwami Dariyo baramubwira batumva inama yose y'abatware twicaye dutekereza ineza watugiriye uduha intebe zose kugira ngo tuziyobore duhitamo turavuga ngo mu minsi 30 nta kindi kizapfukamirwa nta yindi mana bazaramya keretse wowe mwami Dariyo ni wowe wenyine bazapfu kamira bashiramo ko na Daniel arimo baranamusinyira hari abajya bagusinyira Yesu nashimwe haleluya hari abajya bagusinyira ariko mu ijuru hari Imana isinyura hari Imana isinyura ibyo basinye ikabihindura ubusa urwandiko barushira umwami ariko umwami arucishijemo amaso asha abanza nawe kugira amakenga ariko baramututira baramubwira ngo nitegeko ry'abamedi n'abaperesi sinya arangije kubitaho kashe akubita amaze gukubitaho kashe nibwo yatekereje aravuga ati ibi bintu byaba bicuriki Yesu nahimbazwe haleluya mana yacu nihabwe icyubahiro Daniel inkuru zimugeraho ku rwandiko ariko ubwo ngo bashatse ikintu cyose barega Daniel bashaka impamvu yose yare yafata Daniel hari ahantu haranezeza ngo barangije ubwabo barabwirana bati nta yindi impamvu wabona kuri Daniel keretse uyishakiye mu ijambo ry'Imana ye uyishakiye mu mategeko y'Imana ye aho niho wabonera Daniel mbese baragushaka reka bazakubureho kuri umunyamujinya Reka bazakubureho kuri umunyeshyari. Reka bazakubureho kuri utukanyi. Reka bazakubureho bya bindi byose twabonye bakurege kukunda Imana yawe kandi ugakiranuka. Baravuga bati nta yindi mpamvu wabona kuri Daniel. Tuyishakiye mu mategeko y'Imana niho turi buyibone. Nibwo bapanze umutwe wo kuvuga ngo reka dushyireho ko nta kindi kizasengwa ari Dariyo. Aho ngaho tuzamushobora. Rizamufata Daniel azapfa tu ariko Imana igirengera haleluya birambwira ngo Daniel aza kumenya iyo nkuru urwo rwandiko ko rwagize gute rwasinyweho Daniel ngo yabaga afite inzu ye ariko ngo yaragendaga agakingura inzu ye agakingura amadirisha yaracyaye Yerusalemu agahagarara mu cyanditswe Salomo yavuze mu ngoma za mbere akavuga ngo ubwoko bwawe nibuzirurira izina ryawe mu gihugu cy'ubunyage aho banyagiwe bagasenga berekeje amaboko yabo hano uzabumve ubasubize uko bazaba bakuganyiye oh haleluya Yesu nahimbazwe. Haleluya. Aba bagabo bagenderaga ku ijambo ry'Imana. Daniel ngo agakingura amadirishya y'inzu ye yaracyaye Yerusalemu. Ngo agapfukama gatatu ku munsi. Ngo asenga Imana ye ngo kandi ayishima. Haleluya. Haleluya.
ngo nuko babagabo baza basanga Daniel arapfukamye yinikije ijuru rya rese arayibwira koko barangije ngo birukanyira kwa Dario baramubwira bati nitwakubwiye wa munyagano wahaye no kuba umutware w'intara ntabwo yitaye kuri wowe mwami uziko yakinguye agasenga incure eshatu ku munsi Dario arabyumva arangije ngo arababara koko arababara yumva ni imigambi yacuzwe ariko ikimenyetso cy'abamedi na peresi ntabwo gihinduka arangije ngo ashakisha uburyo ari burokore Daniel babandi nabo ngo bakamututira ntibahave bakamubwira ngo ibuka ko ari itegeko ry'abamedi na peresi ntirihinduka tanga Daniel arangije aravuga ati nimugende mumuzane ntakundi Daniel baragenda baramuzana ngo amukubita amaso aramubwira ngo Daniel imana yawe usenga ibasha kugukiza ariya menyo y'intare aramuherekeza abafungura barangije bashyiramo banagamo Daniel bagerekaho ibuye aho meshaho ikimenyetso cy'ubushishi ko bidakuka Yesu nahimbazwe haleluya ariko Daniel agera mu ntare intare zamaze guhabwa itegeko haleluya amina haleluya intare zamaze guhabwa itegeko kuwo adakorwaho uwo atagira ate adakorwaho Yesu nahimbazwe kubera iki yari yambuye yambaye intwaro zose Yesu nahimbazwe ntacyamuhangara ntacyamutinyuka Daniel zimwe arazisegura Daniel zinda ziryamaho Daniel zinda zirambyaho Daniel agubwa neza iryo joro bibiri irambwira ngo Dario ntiyacurangirwa Dario arabwiraza ntiyafungura ngo arara nawe yingingira Daniel ababaye nagira ngo nkubwire ngo iyo wiyambuye hari n'abandi bakugirira umutwaro niyo uri mu bihe bikomeye hari amaboko agushyigikira hari amaboko agufata hari amaboko akuramira waba ubizi waba utabizi Yesu nashimwe haleluya ngo Daniel iryo joro bujya gutandukana Dario ntiyasinziriye ngo azinduka mu gicuku kare ngo agenda yihuta yerekeje ku rwobo ngo ari hafi kurugeraho ngo aterera ijwi hejuru ry'umubabaro aravuga ngo mbe Daniel imana yawe yabashije kukurinda iminwa y'intare Daniel arazamura ati umwami nahoreho aramubwira ngo umwami nahoreho nagaragaye nta cyaha imbere y'umwami kandi nagaragaye n'imbere y'Imana yanjye nta cyaha mfite Yesu nashimwe haleluya amina haleluya iyambure wambare imbere y'abantu n'Imana ugaragare ko nta cyaha habe niyo satana azahagurikiriza kugusiga ibizinga bye imana izakurengera muzi uburyo yarengeye Yoshua Zakariya gatatu uhereye ku murongo wa mbere ngo Yoshua umutambyi ngo ari imbere y'Imana arimo gutamba ngo satana araza musiga ibizinga ngo agira gute ngo amusiga ibizinga ngo ariko marayika yarahagaze hafi aho ngaho ngo ahindukirira satani ngo arayibwira ngo satani ngo witeka guhane aravuga ngo mbese uwo si umushimu wakuwe mu muriro uzi ijambo umushimu abana bari aha bashobora kuba batazi umushimu nibatoya naba.com Yesu nahimbazwe twebwe aho twabaye mu mashyamba hehe hose iyo batashyaga inkwi bagacana inkwi bacanaga barambagiza igiti gikomeza ikara ngo iki bacanaga barambagiza igiti gikomeza ikara cyajya nko gushira bakagikuramo bakagira gutya mwivu bakakizimya bakakirambika iruhande
bagateka bamara guhisha bakagarura cya giti bakavumbika bakarunda ivu neza kugira ngo ejo mu gitondo atazajya mu mihana kurahura akabyuka afite ikara icyo giti kikazabarindura umuriro icyumweru cyose batarahura Yesu nashimwe Haleluya. Ndarambabwire ngo muri kamera zacu ntabwo satana azatwenyegereza muri gehenomu cya gihe twagezayo atwenyegereza hano Yesu nahimbazwe Haleluya. Atwenyegereza hano muri kamera akagukoresha ibibi byose akakunywesha akagusindisha akagukoresha amabi yose ariko Imana ikakuraha nk'umushimu ikagukurayo ikazimya ikagukura ikazimya yarangiza ikagucungura yamara kugucungura ikaguhindura umutambyi w'ubwami ugahagarara imbere y'Imana uri umutari oribosetekerebo hanyuma noneho cyagihutamba satana ashaka agashaka kwibukiriza ibyahise ntajya yibukiriza se ntabwo ubize ntajya yibukiriza akaba yanakubwira atari kubwo warihanye kweri warihanye kweri waramaramaje ubwo nta tuntu turimo kugira ngo akuzimye agucececeshe akwereke ko nta nahujya na hanyuma rero ngo Yoshua arimo gutamba ngo satana musiga ibizinga byo kwibukiriza ariko ngo Imana marayika yarahagazaho aravuga ngo satani ngo witeka guhane ngo mbese uwo si umushimu wakuwe mu muriro bivuga ngo ntiyakwambuwe naramukwambuye nta bubasha ukimufiteho nta bushobozi ukimufiteho nta mbaraga ukimufiteho nta ruhare ukimufiteho ngo arangije ategeka undi marayika aramubwira ngo mwambure iyo myenda y'ibizinga kuraho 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 ngo mwambure imyenda y'ibizinga ngo mwambike igitambaro cyera kandi cyiza mu mutwe ngo mwambike n'ikanzu haleluya amina haleluya Yesu nashimwe Yesu nahimbazwe haleluya iyo wiyambuye ukambara intwaro z'Imana niyo umwanzi ashatse kugusiga ibizinga Imana irakuburanira Imana igira ite bene da Imana irakuburanira Imana irakurengera Yesu nahimbazwe cyane haleluya amina haleluya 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 Imana igira gute iraturengera muzi inkuru za Petero Petero ngo Herode agira ate ngo yica Yakobo ngo abonanejeje abayuda Yesu nahimbazwe cyane ngo ategura no kuzica nde ngo ategura no kuzica Petero Yesu nashimwe cyane ngo ariko amushyira mu nzu y'imbohe kuko hari hatara agera Yesu nahimbazwe cyane haleluya amina haleluya ariko ngo abanyetorero bagira bate ngo bajye ahantu ngo barasenga ngo bingingira Petero haleluya mana yacu nishime ngo baramwingingira ngo barasenga ngo Petero bamutaye hagati mu nzu gizo hagati kandi ngo bamukomeresheje nawe iminyururu mana ihimbazwe cyane haleluya Yesu nashimwe cyane abiyambuye bakambara intwaro zose zi Imana yabahamagaye ibiri kumwe nabo ubwami bakorera ntibubasiga ubwami bakorera ntibubahana ubwami bakorera Yesu nashimwe ngo bigere mu ijoro ngo marayika araza ngo akomanga Petero mu mbavu ngo aramubwira ngo haguruka ngo hagurutse asanga nta minyururu ikimuboshye nta n'ahantu na hamwe akiboshye ngo aramubwira ngo fata umwitero wawe witere ngo aramubwira ngo sohoka tugende bibiri atubwira ngo inzugi zarabikinguriraga ntabwo nta rufunguzo rwari ruhari ngo marayika agenda akozaho oya ngo inzugi aho bageraga zarafungukaga aho bageza zigafunguka aho bageza zigafunguka aho bageza zikavaho aho bageza zigafunguka Yesu nashimwe haleluya amina haleluya ngo nuko barasohoka ariko ngo Petero bagenda batyo Petero ngo yumvaga ari mu nzozi ngo yasaga n'urota
ngo yumvaga ari mu nzozi. Yesu nahimbazwe cyane. Hallelujah. Amina, hallelujah. Ariko ngo marayika arangije aramubwira ati ngaho genda batandukanye. Petero amenya ko ari marayika w'Imana umukuye hahandi, ntabwo yari mu nzozi. Ngo aragenda ajyaho bene data barimo basengera binginga, ngo arangije arakomanga ngo umuja aramwumva, arangije ngo yumve ijwi ari rya Petero ngo ibinaza neza biramusaba, ngo arangije asubirayo yiruka ngo arababwira ngo Petero ari ku irembo. Baravuga batoya, ahari ni marayika we. Yemwe, hari igihe biba bikomeye abantu bakibaza ngo ni marayika, ariko iyo wiyambuye ukambara intwaro z'Imana, Imana izabana nawe, Imana izakurengera. Ngo bakinguye babona niwe. Yesu nashimwe. Haleluya. Amina, haleluya. Tuvuze iby'ibihe by'abandi n'abandi bose igihe cyaturenga, ariko mureke twiyambure. Yesu nashimwe. Mureke twiyambure, mureke twiyambure, nibwo tuzabasha kwambara. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Amina, haleluya. Twiyambure ibiri he? Twiyambure ibiri he? Mu mitima yacu, mu mitima yacu, mu marangamutima yacu, mu mitekerereze yacu, ntabwo ari uyu mubiri. Yesu nashimwe cyane. Imigani itubwira ngo iki? Kane 23 haravuga ngo rinda umutima wawe. Rinda iki? Rinda umutima wawe kuruta uko ibintu byose birindwa, ngo kuko iby'ubugingo ngo nta handi bikomoka, ngo ni hano. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Iyambure mwene data, wambara intwaro zose z'Imana, kandi urinde uwo mutima, kuko iby'ubugingo niho biri. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Yesu yaje kuvuga ngo iki we muri Matayo? Yavuze ngo iki muri Matayo we? Imana yacu nishimwe cyane. Ndimo ndasoza. Matayo 15:19 kugeza kuri 20. Dusomere twumve, dusoze. Tumenye ibyo twiyambura, tuzagera no ku rwego rwo kumenya ibyo twambara. Sibyo? Kuko mu mutima w'umuntu ariho haturuka ibitekerezo bibi. Ngo iki bene data? Yesu arababwira ngo mu mutima w'umuntu aho niho hava imitekerereze mibi. Yesu nashimwe. Haleluya. Menya aho ujya kwiyambura. Nta handi. Menya aho uri bwiyambure. Ni mu mutima. Iyambure ibibyiganira muri wowe. Iyambure ibiganje amarangamutima yawe. Iyambure ibiganje imitekerereze yawe. Wambare intwaro z'Imana. Aravuga ngo mu mutima ngo niho hava iki? Imitekerereze mibi. Kwica no gusambana no guheheta. Ngo kwica no gusambana n'ubuhehesi byose biva he? Mu mutima. Impamvu yabivuze ni iyihe? Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Abafarisayo n'abasadukayo ngo bari bagize ikibazo ngo kuki abigishwa be bariye batajabitse intoki mu mazi. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Arababwira haruguru aho tutasomye, arababwira ngo ibijya mu nda ntabwo ari byo bihumanya umuntu, ahubwo ibivuye muri we nibyo bigira gute bihumanya. Yesu nashimwe. Ibivuye mu ki? Mu mutima we. Mana ihimbazwe cyane. Haleluya. Soma uwo murongo uheruka ngira ngo ni wa 20. Ibyo nibyo bihumanya umuntu. Ngo ibyo nibyo bigira gute bihumanya umuntu, biriya byose avuze. Ariko kurisha intoki zitajabitse mu mazi. Ngo ariko kurisha intoki zitajabitse mu mazi, ibyo ntabwo bihumanya umuntu. Ahubwo ibihumanya umuntu ni ibyaturutse hehe? Mu mutima we. Yesu nahimbazwe. Nubundi muri Matayo harahavuga ngo umuntu mwiza atanga ibyiza bivuye mu bubiko bwiza afite. Bwa hehe? Ko mu mutima we. Ngo n'umuntu mubi atanga ibibi biva mu bubiko bw'umutima we. Yesu nashimwe. Haleluya.
iyambure rero niba harimo ibibi yiyambure Yesu nashimwe cyane wambara intwaro zose z'Imana kandi uzahangana n'ibyo ari byo byose uzatsinda kubera ko ubwami bw'Imana buragushyigikiye Yesu nahimbaza haleluya bugize gute yemwe buragushyigikiye Yesu nahimbazwe cyane nyankunda gukoresha urugero rw'abasirikare nkunda kubivuga cyane mu buhamya bwanjye ariko ndabikunda urugero rw'abasirikare buriya ntabwo ubutegetsi abasirikare bakorera tuvuge ubwami cyangwa se leta cyangwa se ubutware iyo bamenye mu gihugu ko bafite aduye ahantu umwanzi bagafata nka batayo ya 86 bakayohereza kugira ngo ihangane nabo banzi ntabwo bayohereza ngo barangize biryamire bisinzirire iyo bamenye ko baba ndi bohereje basakiranyeho nababisha bongera kohereza ya 96 kugira ngo ijye kuvuna iya 86 ya yindi yigezayo isubiza yabanje inyuma kugira ngo ibanze yicare iruhuke igarura ubuyanja yambara izindi mbaraga iyi nayo ikagira gute igahangana n'umwanzi bakamutsika ndagira ngo nkubwire ngo intwaro twambara ntabwo twirwanirira twenyine ahubwo dufite umusada uri inyuma yacu Yesu nashimye dufite ikibene data dufite umusada dufite izindi ngabo ziri hafi yacu Yesu nahimbazwe cyane haleluya amina haleluya haleluya iyo ushaka kubimenya neza nabwo ujya muri Yoshua 5 tubisoma neza namwe murabizi mujya mu bisoma Yoshua yari umugaba w'ingabo za Isiraeli ntimubizi neza yari umugaba w'ingabo za Isiraeli yarwanye intambara nyinshi ariko ngo igitondo kimwe ngo yerekeza amasi yariko atekereza ko bagomba gutera yariko kandi ngo inkike za yariko zari zikomeye cyane arimo kubyibaza arimo gupanga urugamba Imana ibona ko urwo rugamba rukomeye Yoshua atari ugomba kururwana ngo yohereza marayika wayo Yesu nashimwe Haleluya. Bibiliya irambwira ngo Yoshua yerekeje amasi Yeriko ngo abone umugabo umwerekeye ngo kandi afite inkota mu kuboko. Yoshua nk'intwari ntiyamutinya aramuhangara. Aramubaza ati uwo mu bacu cyangwa uwo mu babisha bacu mbanze guhera kuri wowe duhangane. Ngo marayika yisobanura vuba imbere ya Yoshua. Aramubwira ngo ya ahubwo nje none ahakubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Nje kuba umugaba w'ingabo. Nje kugusimbura. Ni wowe wari umugaba w'ingabo. None nje kugusimbura. Simbura kugira ngo uru rugamba bari gira urwana biraryoshye muhumure ni mwambare gusa intwaro z'Imana ubundi aho bizaba bikomeye mugaba w'ingabo arahari azabarengera mana y'imijiri baho umugisha abaririmbyi baze badufashe